uyu ni umwanya duhawe kugira ngo twige ku ijambo ry'Imana, maze uyu munsi turarebera hamwe niba turabyita ubujiji bw'abakristu cyangwa se kumva nabi kwa bamwe na bamwe mu bakristu kugezana n'ubu bigihari kuva Yesu yaza kujijura, kuko burya muri kimwe cyazanye Yesu Kristo kwari ukujijura. Yesu yasanze idini ya Kiyahudi basa n'abamaze kuyoba, wavuga ngo yazi igihe kuko ubuyobe muri bo bwari bugeze kure, ari naho tuzumva bavuga ngo abafarizayi bari abantu bakomeye cyane mu kwemera, kuko ubundi mu ijambo nyaryo ry'Ikinyarwanda wavuga ngo abarokore. Ariko Yesu yaje ashamiranye nabo. Kubera iki? Kubera ko bagiye bafata ikimana yabatoje bakakishiriramo ubumuntu. Ejo niho twavugaga uruntu. Ariko na n'ubu kuva Yesu yaza kujijura kugeza na n'ubu hari abantu banze kumva no kwitegereza no kureba uko Yesu atwifuza nk'abakristo. Turi abakristo, ariko na n'ubu hari ikintu tugomba gukosoka. Reka tureke ijambo ry'Imana rituyobore, niho turagenda tubyumva neza. Twazirikanye ibaruwa Paulo yandikiye Abanyagalati umutwe wa 3:1 kugera ku wa 5, ndetse n'ivanjiri ya Luka buri kimwe turi kuzirikanaho umutwe wa 11:5 kugera ku wa 13. Ejo twari twahereye ku 1:1 kugera ku wa 4, munsi turahera ku wa 5 tugere ku wa 13. Ariko nk'uko nari ndi kubibabwira, hari ibintu abakristo bakora ukabona ko harimo ikibazo pe. Ndetse muri iyi minsi mwagiye mwumva abayobozi rimwe bikanga batari kurakandagirwa kandagira urusengero, wakandagirwa kandagira urusengero. Izo nsengero zabaye amabutike, zabaye ukabyibazaho nawe. Noneho kibaye izo nsengero zari nyinshi kugira ngo ubukristo koko bugaragare, nta kibazo kiri. Nawe se uzasanga hari ubuhanuzi bwateye bumeze nk'ubutubuzi. Umuntu ntatinya kuvuga ngo maze ngo ugiye kuzabona, ugiye kuba umukire, butike yawe rwose niko n'Imana yaguhaye umugisha. Ariko kugira ngo umugisha ugerweho uramanza umpa amafaranga y'ishimwe, uri kumva? Uramanza uzana ituro ry'ishimwe. Niba utamuhaye amafaranga, umugisha Imana yashaka kuguha ntawo iraguha. Icyo se si ubutubuzi? Ni ibyo byeze. Abandi ugasanga bari kujya gusengera hirya mu buvumo, mu biti hejuru, mu mashyamba y'inzitane, ahantu ibintu biteye ubwoba. Ni byose barabonyemo. Ko wabwira umuntu ujye mu mwiherero ahantu hasobanutse, ujye nkara kuri foye de sharite, ahantu ubona haremewe kuba koko umuntu yahura n'Imana. Reka da, ibyo bantu bashaka kubyikoza barajya mu buvumo, nta handi hari wanapfirayo. Ukabona harimo ikibazo. Ese abantu batekereza iki? Ugasanga abandi bari kuziririza n'ibitakagombye kuziririzwa. Yesu ubwe yaravuze ngo ntihakagire ubacira imanza ku bijyanye n'ibiribwa n'ibinyobwa n'iminsi n'iki, kuko ntabwo ari cyo kijyana umuntu mu ijuru. Umutima niwujyana umuntu mu ijuru. Ariko usanga ibyo abantu barambirije ko ari ibyo, ari nacyo Yesu yaje apfa n'abafarizayi. Isura Yesu agarutse yashima abakristo cyangwa yakongera agahangana nabo kubera ko twayobye, kubera ko abantu batazi ibyo barimo. Kugira ngo ntajya kure cyane, reka twongere dusome iri somo rya mbere twazirikanye. Murumva Pawulo wasubiragamo inyigisho yigisha ababwira iby'ubukristo abajijura, ariko urasanga na n'ubu imyaka ingahe ishize, na n'ubu
Paulo agarutse cyangwa se Yesu agarutse yakongera akabisubiramo. Reka dusome nihuta ntabwo ari birebire kugira ngo mubyumve neza. Ngo mbega ngo muri aba bapfu, amen, mbega ngo muri aba bapfu abakristo bo mu Galati, nangiye kuvuga abakristo bo muri iyi minsi. Ninde wabararuye kandi mwareretswe ko Kristo yabambwe? Ndifuza ko mumenyesha iki cyonyine, ari ukuzuza amategeko ari no kwakira ukwemera icyabahesheje roho ni ikihe? Mbese mwabaye abapfu bigejeje aho, mwatangiye ibintu mufashijwe na roho, none mwibwiye ko bizuzurizwa mu ruhu rw'umubiri? Mbega kurohera ubusa! Ubonye n'iyo biba ubusa nyine? Mbega nyine ubaha roho akabakoramo ibitangaza abigirira ko mwujuje amategeko cyangwa ko mwakiriye ukwemera? None se wa mugani wa Pawulo kabiri kangahe wumva abantu bacometse za mikoro, ukumva abantu bari kwigisha, reka sinakubwira ngo ntimuri kureba ngo bari abantu ngo ntubahirize isabato ngo bazarimbuka? Ikibazo ni isabato cyangwa ikibazo ni ukwemera? Ngo bari abantu uko mabona kuriya ngo batirizwa ngo mu mazi mu gahanga, ikibazo ni ubwinshi bw'amazi cyangwa ikibazo ni ukwemera? Kristo Yesu akuzwe. Ukumva bacometse za mirongo, ngo bari abantu ngo barapfukama, ngo bari abantu bagira, mbese usanga ikibazo cyabo abantu barakihambiriye ku mategeko aho kwihambirira ku kwemera bakiri muri Yesu Kristo. Mwibuka aho twatangiriye, ndetse ni nacyo Yesu atubwira, wenda muri zingiro ndi kubaha urugero rwa kabiri. Ubona ko mu misengere yacu abantu baracyasaba mu bwikundi, kuko nyine ntibarasobanukirwa, baracyasaba mu bwikundi. Uzasanga umuntu ashobora gufata noveni, abandi bakajya muri y'amasengesho y'urudaca ngo bafashe amasengesho y'ibyumba, abandi bagize bate, ariko ukabona buri gihe turacyafite muri twa kantu k'ubwikunde, ku buryo ufite ikibazo urasenga cyane. Iyo ufite ikibazo, ufite ubukene iwawe, ufite wenda ntabwo uri kuvuga umwe n'umutware cyangwa se ibibazo byavutse, ugasenga cyane, ariko ibyishimo byaza, cyangwa ikibazo cyaba kiri kwa mugenzi wawe, ukabona isengesho nta sengesho tugifite. Kubera iki? Turacyahambiriye mu bwikunde, kandi Yesu Kristo ntabwo atwifuza mu bwikunde. Yesu Kristo atwifuza mu kumukurikiza kugeza ubwo uhangayikishwa n'ikibazo cya mugenzi wawe. Abo barara mu masengesho n'ibyumba n'ubuvumo n'iki byose, biraguye ko yajya ari kuvuga ati Mana igihugu cyacu kibona amahoro. Ibireba abandi oya, ikimureba byibuze yarara adasinziye. Yesu yavuze ati mukomange muzakingurwa mushakashaka, ariko turakiziritseho nta na rimwe n'ikimenyimenyi. Bajya baduseka nk'Abanyafurika kuko duhora twirebaho, ibihugu byacu bigahora mu bibazo kuko ntawuhangayikishwe n'ikibazo cy'abandi cya sosiyete. Oya, ni niyo mpamvu ubona urugero ubutabera, ntabwo tuzi guharanira ubutabera, tubona uriya ni mu kaga tugaceceka, nyamara uriya duharaniye kava mu kaga natwe twava mu kaga, iterambere ryaza. Ariko duhora twiziritseho, amasengesho yacu ntabyare umusaruro. Niyo mpamvu Yesu agarutse n'ubundi yavuga ati mwewe ntakigenda cyane, kuko yabwiye abafarizayo. Reka rero dutangire kubura amaso turebe uko Yesu abyifuza, turebe mu rukundo rwe, dusengere mu rukundo rwe, twifuze ko ibintu bigenda neza atari kuri twe. Burya gusenga nyabyo ni ugukira icyo bita mu Gifaransa egoisme, ukwikunda niko kugaragaza umukristo nyawe. Reka se rero aduha umugisha. Ejo niho yatubwiraga ko none ni muri ibaruwa yandikiye Abanyagalati atubwira ati ikintu cya mbere abakristo bagomba gukora ni uguharanira ko ubukene burimbuka muri bo, muri bagenzi babo,
ubukene kandi ubukene buterwa na byinshi iyo amategeko atubahirizwa iyo ubutabera budahari iyo urukundo rudahari ibyo byose bitera ubukene ifuze ko umugenzi wawe atera imbere nawe uzatera imbere ariko usanga twiyiziritse Imana iduhugije kandi iduha imbaraga ibyo dukora byose nyagasani Yesu nabane nawe.